Ariko aga mavunja gawe umva, ndaza kugutsikamira mpaka aya mavunja ashizemo yose yose. Areba nkubwira ukarabe ngo ndanze ukaryama udakarabye. Mama wagize gake koko. Waretse nkayakuramo yose ko wananiye. Ndashiramo n'urusenda n'itabi n'umuyari w'inzu kugira ngo gashiremo kuko urakabije gake. Urakabije genda. Ndebe no muri rinora. Iryo ntigari dore ngiri yigize ati ko ryakoze ikono. Kanyakuremo urarigize. Ngo nta n'isoni ufite umugabo ungana gutya. Mama nawe aho ugeze none uri kurengera. Oya, umugabo ungana gutyo ntari uwo kurwara amavunja ndayakuramo ye. Reka do, iri ryo ryazanye imiti ryari ryarenze. Ko rimaze mu kwezi kose. Iryo rireke nkwereke iryo uhandura. Oya reka, ryari rifite imiti. Ahantu iri ngiri rifite n'ibibwana yewe. Ayiwe data we. Garaguheta. Garaguheta pe. Ubuse rwandeba iki? Kureba iki urugabo rungana rutya rurarwara amavunja. Ubu hari umukobwa uzaza kukureba n'aya mavunja ameze gutya. Sema mu rwumwe uri kurinda wambwira gutyo iki ngiki ntabwo cyari cyo kije kiri kureba umuntu wagitumye se. Erega mama nakureba barakuzitwara. Uzi imbaraga se n'imbere biri mu cyumba cye. Wagira ngo ntago ajyana ikaburaburira aba yaranyaragura. Ibyamba byashoboye ariko ukabashumura. Mama ngiki ngiki ndi bugikubite mu kanya. Uramukubitira uwuhe se n'aya mavunja gusa nta soni ufite. Ngo wowe umucyoshe urebe ko nataza kukidiha mu kanya. Kwiruka se bisaba iki? Nakwirukaho nagufatira hose nakwiruka. Anyuka se uruwe n'aya mavunja mu umuseke mukanda yakura. How do we have this? Nagatanga impamvu ajya gutereta akagutiza inkweto akagutira inkweto. Nzongera kubona wazimuhaye uzambona. Ntabyihorera ejo bundi uzirebe ko natazagura izanjye noneho. Yego umunsekera igihe wajya wenda kwishimiye ndi kubara ndi bugukure mu kanya. Ukura amenyo uyankuye se urubuye. Cyakoze n'abashaka kwinyuka ngo kamfuti yankuye. Mama ku buriri bwa Kamiri ku gikuta no hasi hari ibisimba. Urugabo rugira amavunja na murumuna warwo ntayaragira. Buriya iyo ubibonye ureba amaguru yawe naye ubona bidasa wumva nta soni ufite. Umuntu w'umugabo koko. Sha mama nagiye kuryama ku buriri bwa Kamiri nsanga hari amazi. Ubwo cyahanyaye ukugera izi saha nta nubwo uranika ibyo wanyaye kandi warwana urananiye. Ubwo wabona sinabonye mu cyumba cyanjye hejuru mu gisenge harimo umwenge wabona ubwo iyi mvura yaguye cyane buriya haratoha bya birava. Ubwo kiri kubesha cyahanyaye. Wacyana ntumenyere umenye ko nkukuriye ataguhunyiza. Dore mbese ubwo se urumva nta soni ufite. Ariho na Lionel mukuru niwe. Ninjyewe. None n'ibyamba byashoboye. Mama ngiki ngiki ndi bugikubite mu kanya. Ariko cyakemeye ko kinyaraka. Ndanagiheneye. Mama wowe ntabwo wumva ko abantu baje wandika kose uzabumandura ariko. Ese mama wowe ntawe wandika. Ndabyanze. Urareba aya maraso yose mfite mu ntoki kubera aya majandira yawe. Reka nguhandure. Itega. Itega nayo nyakuri. Bagiye gusaba uri kumandura amavuriro. Sara genda ukingurire abantu ubundi ujye guteka twirira. Aya mavunja niyo turararira. Irukanka genda. Karibu nimwinjire. None se Kami, burya wazakunsura nkakubwira ngo ukuremo inkweto ukabyanga, wari urwaye amavunja. Mwana wiyo nagiye gusenya rukungira gucya wajya mu ruzitiro rw'umuntu duha tukakwinja mwana umuntu umugabo narwara amavunja. Oya no kubeshya, none se amaho yakwica gute wambaye inkweto? Mwana nagendaga nambaye izifunguye. Zawe amaho yinasa ukagira imigi. None se kwishuri ko twakinaga umupira bawukandagira ukica ukare. Uri kuvuga cyagiye turi gukina no mu wa gatanu. William akankandagira. Buriya sha nari mbabaye witonde. Akakubeshya ahubwo barimo gukandagiye kuyinuza kubivunja. Uziko kuva naba aribwo mbonye ikirenge cyawe. None nawe nyiboneye nsanze cyaramunzwe. God have mercy upon us. Baba we, iki kintu kutari wakinyeretse iki kivunja. Ebera uru rwaraguguye wagira rumazemo imyaka 6. Ahubwo mama ubwo wabona iryo hwa ari iry'umuyonze iyi undi ari ihwa ryanyinje ihwa ryahe kari amavunja ya mavunja yose uzashyira he nta soni. Mama ushaka witegereze wabona ari ihwa rimazemo igihe rikaba ryarabaye umukara ukaryitira amavunja. Ako mwabana mwe ntimureba ya murabona atari amavunja. Ahubwo mama Kami urebe no ku kibuno hari igihe yaba yarageze. Wasanga naho kiyafite da uretse ko ntafite umwanya wo kujya mu myanya ye. Sha wasanga ari ntabyo kuko twigana yaricaraga agahita yica iketse nimba yarakize ariko ararwaye no kukiza. Ako ubundi icyo nicyo cyabazanye iyo mudashaka kuganira bisanzwe mutahe. Ariko ubwo urabirukanira iki icyabazanye urakiza? Data bana ba munshakire umuti nshyire mwaya mavunja wenda yazakira. Wowe usukemo peteroli. Peteroli hagira bikiza. N'urusenda byose uvanze n'imiyari. Nureba ku kibuno ugasanga ntayo afite uzakwiteho igisura nzakurangira naho kiri. Saa izi ntabwo ukitwa Kamira ahubwo wohindura izina bajye bakwita Njanjagara. Ako mwese ko numva mwanyibase muri uyu murenge wa Gacaca ni ngiye mwabonye urwaye amavunja gusa. Abana bo kwa Sekamana ntabwo bayarwayeho. Mbese ukuntu cacuracu abana bafite imyaka 2 nawe ufite imyaka 20 urumva muhuriye. Ahubwo ndi kubona uyu nguyu amavunja ye atakira ahubwo n'ibirenge bye mu bice. Ako murazi aho gupfa umunsi natejo.